turi mu mudugudu wa Ruyenzi, Kagari ka Nzove, Umurenge wa Kanyinya, Akarere ka Nyarugenge. Ariko aho duhagaze ni ku isoko bita Agahama. Tukaba turi hagati y'imidugudu ibiri, aha ni mu mudugudu wa Ruyenzi, aha ni mu mudugudu wa Bwiza, hose akaba ari mu midugudu y'Akagari ka Nzove. Akoze uno mudugudu wa Ruyenzi, nta mazi dufite. Twari dufite amazi igihe Perezida yaza gusura ikigega, uruganda rushyashya baduha robine. Iriya robine twayikoresheje mu gihe gitoya, ubwo baje gukora ikindi kigega kindi gishyashya, amatiyo yajyanaga kuri iyo robine barayaca, ubwo kuva icyo gihe ntabwo turongera kubona amazi. Ariko iyo robine nayo twayikoreshaga mu gihe umuyoboro wa Giti cy'Inyoni wabaga wuzuye, nibwo twabonaga amazi. Muri make twayavomaga nayo mu gihe gitoya. Muri make uyu mudugudu kuva na mbere nta batwire tugiye tugira, kandi dufite ibigega by'amazi. Ingaruka ni nyinshi cyane, ingaruka ni nyinshi cyane. Wabonye uno musore tuzamukaho, arabazamuka bagera ruguru bakahura n'imvune zo kurwara umugongo. Abakecuru bazamuka, iyo bazamutse n'amazi ubwo diregite nabo binjira mu bibazo by'uburwayi. Kandi n'amazi ijerekani ni ijana 50 uyavanye ahangaha bageza ku muturage, ku muntu uyaguze. Urumva nabwo ni amafaranga menshi cyane ku muntu ugura amazi ku ijerekani ibiceri ijana 50. Izo nazo ni ingaruka nazo tugira. Mutwara isaha guturuka aho amazi bayageza, nahangaha turi kuri ino soko bifata nk'isaha. Nta tarambere rihari, twebwe twabibwiwe n'ubuyobozi, inzego z'umurenge zibiziho, no kuri WASAC twagiyeyo tubabwira ikibazo dufite, kugeza ubwo baje bakanadupimira. Twifuzaga ko amazi yaturuka ikuye ku kigega kiri kanyinya Nyamweru, bakaba baduha amazi aza asavinga uno mudugudu, baraza baradupimira, hagiye gushira nk'imyaka nk'ibiri kuva badupimira baragiye ntibagaruka. Iyo rero nta terambere dufite nk'abantu tuye mu karere ka Nyarugenge, nta terambere dufite. Imaze imyaka ibiri dusabye amazi, imyaka ibiri irimo. Dufite n'inyandiko ubuyobozi bwadusinyiyeho, turi gusaba ubuvugizi. Twarabyakira uko nk'uko ntacyo twarenzaho, kuko nta twasabye ubuvugizi. Ubwo rero tubonye bitinze turabyakira uko nguko, turabyakira uko nguko, nta kundi. Gusa izindi ngaruka dukunda guhura nazo, nk'aya mazi ubona ntabwo ari meza cyane, ubwo kugenda abana bakayanywa n'abantu bakuru bakayanywa, ingaruka ziraboneka nk'iz'inzoka n'iki, kuko aya mazi nawe urabona ntabwo ari meza, ni amazi atemba, ni amazi bavoma ku ivovo. Ibyo nabyo ni ingaruka zigira. Ubwo nta tereme dufite, namwe murayibona. Icyifuzo rero kuneye. Icyifuzo ni uko mwadukorera ubuvugizi ahantu hashoboka, nk'abantu baturiye uruganda rugemura umujyi wa Kigali amazi, tukaba duturanye n'ibigega by'amazi, tukaba dufite n'ikigega gituruka kiri hejuru yacu Nyamweru. Twifuzaga ko ubuvugizi mwadukorera mu nzego zose zishoboka ko umudugudu wawutabara ku byerekeye amazi. Dufite amashanyarazi, dufite umuhanda, ariko amazi ni ikibazo. Mwadukora ubuvugizi mu nzego zose zishoboka, banageze n'ahangaha ndumva byanze bikunze imbaraga zose zashoboka bazidukora kugira tubone amazi. Iri vomo ubu ryarapfuye, ripfuye, nta n'ubuvugizi bwakozwe wenda ngo ribe ryatunganywa. Kugeza ubu ngubu aho abandi baturage bakivoma ku bintu by'ibivovo, uburyo tubona byateza n'ingaruka mbi ku mibereho myiza y'abana n'inzoka mu bana n'inzoka no mu bantu bakuru. Tubifata nk'uburangare bw'inzego zabimenyeshejwe, tugafata no kubura ubuvugizi bwa hato na hato, kuko urebye uyu mudugudu uri mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Kugeza ubu ngubu kugira ngo umuturage wo mu mujyi wa Kigali aba yafata isaha ijya gushaka amazi, kandi ubuzima bw'i Kigali muri iyi minsi bugoye, busaba kuba uriho ukora. Ni amavomero abiri, harimo irigi iribetse ko iringi naryo nubwo ari ahangaha ridakora riratubangamiye cyane, kuko n'undi riri kure y'abaturage. Iryari hafi y'abaturage, ibigega bya WASAC bishyashyemo birubakwa byishe itiyo yajyanaga amazi. Kuva ayo matiyo yakicwa, twagiye tubwira ubuyobozi akenshi batureba ikibazo gihari, naryo ntibaritunganyije ngo tube twakigezwa amazi meza kandi ari hafi. Yakugizeho izi ngaruka. Byangizeho ingaruka zikomeye cyane, kuko nk'ubu nk'umujene nshobora kubyuka nubwo ntabona imbaraga zizangaha cyangwa ntabona umwanya uzahangaha, ariko nshyiraho amafaranga runaka kugira ngo mbe nabona amafaranga amazi yo gukoresha mu rugo iwanjye. Urumva no muri ekonomi hari icyo bihungabanya,
nimba navuga nti twabona igihumbi nkagura ibirayi nshi ndakibona ngure mu majerekani abiri y'amazi 300 aho yagabanyutse nyine. Icyifuzo ni uko mwadukorera ubuvugizi uyu mudugudu tukabona amazi kandi hafi. Akoze cyane. Murakoze. Nitwa Ndayisaba Jean Pierre, ndi umuturage wo muri uyu mudugudu wa Ruyenzi, akagari ka Nzove, umurenge wa Kanyinya, akarere ka Nyarugenge. Ngira ngo nk'uko murimo kubibona namwe, iri ni ivomo ryubatswe n'umushinga bitaga Gikuriro warengeraga abana, ariko naryo ryabaye nk'abaringa ko ryamaze igihe gito nk'amezi nk'atatu hari riba rirahagaze. Dukora ubuvugizi ngo turebe ko uwo mushinga wari warituzaniye waza kongera ukarisana, ubuvugizi twatanze ntacyo bwafashe. Nk'uko mwabibonye hari indi vomo riri ruguru iriya hejuru ari kuri uwo musozi twamanutseho, iriya ni robine nyakubahwa Perezida wa Repubulika aza gutaha uruganda rw'amazi rwari rwubatswe na kampani ya Karigani, byabaye ngombwa ko badushyiraho ayo mavomo mu buryo aribwo kugira ngo hatagira umuturage ubaza ikibazo cy'amazi. Ariko iryo vomo naryo amazi yazaga nka rimwe mu cyumweru, nabwo tukayabona ari nijoro. Byabaye ngombwa ko haza umushinga nanone wa wasake wo kubaka ikigega gishyashya cya kindi mwabonye, biba ngombwa ko yatiyo y'amazi kuba anavomaga rimwe na rimwe niyo babarayikase ubwo amazi tuyabona gutyo. Nk'uko rero murimo kubibona, birababaje kuba umuturage wo mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge, by'umwihariko ntabwo ari ishyari tugira, ariko birababaje umuturage utuye mu mudugudu wubatse mu ruganda rw'amazi rugaburira umujyi wa Kigali n'intara zose, akaba ari we uvoma amazi y'ibiruha nk'aya ngaya. Ngira ngo murabibona, biteye isoni kuba umuturage wo mu mujyi wa Kigali avoma amazi y'ibiruha nk'aya ngaya. Icyifuzo nge nagira ngo mbasabe ni uko mwadukora ubuvugizi nibura nibura nko ku muyobozi w'akarere, ukagera ku murenge, ukagera ku kagari. Ubuvugizi dutanga bagira ngo ni ubw'amagambo gusa, ariko kuko baba bataragira ahangaha, muzadufashe mutubwire abayobozi bazamanuka bazi nibura mu mbaraga zabo bafite bakandagire kuri uyu vomo hano abana bacu bavoma. Nkeka ko nibamara kuhigerera bazabona ko ubuvugizi twari dukeneye ko bufite agaciro, nibura nabo babyongeremo imbaraga. Turasaba tugakora ibishoboka byose bikarangira gutyo, tukategereza ibisubizo tukabibona. Ngoro mudufashije mwazadusera abayobozi nibura kuva ku rwego rw'akarere, bakazaza bakagera no kuri tere bakabona ahantu umuturage wo mu mujyi wa Kigali ahantu avoma amazi nk'aya ngaya. Hari ibibazo bitandukanye buriya duhura nabyo. Icya mbere urabizi, isuku ni isoko y'ubuzima. Icya mbere ni amazi. Aha hantu tuvoma aya mazi buriya inahangaha ubaje ku ivuriro dufite hepfo hariya, indwara nyinshi zihaba ni inzoka abantu bakunda kurwara ziturutse kuri aya mazi arimo umwanda dukoresha. Mudufashije rero mwadukora ubuvugizi, tukaraba ko natwe muri mudugudu wacu twabona rwose amazi meza, kuko ni nayo ntego y'umujyi wa Kigali n'ubundi. Amazi yarabaze nyine, nta na robine dufite urabibona, tureka hariya ahantu ubona tuzamukaga no gasozi, umugezi warapfuye. Ntabwo amazi nanye yarayobye, ntaho menye ukuntu byaje kugenda. Imvune tuhakura imvune ikabije cyane, bisaba umwanya maremare cyane. Reba nk'ubu mba nzamuka nagize imvune ikabije cyane, nzakura n'ingaruka mu gatuza, genda mvunanye cyane, birumvikana. Nk'ubu reba nk'ahantu turahamanuka umuntu akagomba no kwikubita narahepfo, ntabwo byabura. Abonye kano gasozi umuntu aba azamuka ntabwo byabura, ntagira ingaruka kubyara nabi bitewe n'ako gasozi. Ubuyobozi nsabana ko mwaduha umugezi hafi tukaza tuvoma hafi, kuko hano hantu haba imvune ikabije cyane. Ni ibintu bikaze cyane, kuko urabona ni ahantu hazahamanuka ugerayo, kandi no kugira ngo uvaneyo amazi harazamuka cyane. Biba bikaze cyane kuko nk'abantu badafite imbaraga harazamuka hagera hano hejuru, usanga yituye hasi ijerekani iruhukiye epfiriya, abenshi ntabwo bageze aho bagomba kuyahageza. Ni ikibazo kinini cyane cy'amazi muri uno mudugudu, nawe urabibona ko bitoroshye. Hano ntabwo ari mu kagari kose, kuko epfiriya wenda nko ku kagari hari ivomo, hari n'ahandi hari ivomo hafi epfiriya, ariko hano ho ni ikibazo kinini kandi haratuwe. Ni muno mudugudu wose, kuko urabona abantu ano mazi yakoreshwa n'abantu benshi, nk'aba hari hakurya gukomezamo hirya no muri bino bice nyine uvuyemo. Nko kugira ngo ugere ku mazi urabona bishobora kugusaba nk'iminota nka 20 kugira ngo, bitewe n'aho uturuka, kuko hari umuntu wenda uturuka mwira hejuru akaza gutwara amazi hano, hari umuntu ukoresha gukora urugendo rw'isaha hano igice arero turu kugenda kugira ngo agere ku iriba anasubire mu rugo ahageze amazi, akamutwara nk'isaha n'igice. Abana akenshi hari nk'umwana uzaje kuvoma yagera nka hano
nahanga tugeze cyangwa kuzamuka hano agatemba agasubirayo n'amazi yanituye hasi yanakomeretse ku hano b'ababyeyi nabo urumva ni ukubura uko umuntu abigenza nta urabona ko nta muntu wazamuka ahetse nta muntu wazamuka ahetse n'uje kuvoma asize umwana mu rugo urumva ko adasanga ibintu bimeze neza aba yahogoye yarize yamubuze ubuyobozi icyo twabusaba ni ukudukorera ubuvugizi bakaduha amazi hafi bakaduha ivomo hafi bugufi tukajya tuvoma amazi twishyura nk'andi yose uko bigenda Ikibazo cy'amazi ni cyo kiteye imbogamizi cyane tuzengereje. Nta mazi tugira biratubangamiye cyane nk'abaturage batuye mu mudugudu Ruyenzi ugafata no kuri Bwiza. Namwe mwabibona ababyeyi bahetse abana n'abatwite baraza abakecuru abasaza ariko mwene nk'abantu bakavoma bakavunika kunywa amazi arimo mikorobe misundwe biki munatinze mwabibona abana baza bakiga bidumaguzamo bakoga bakatahana ibiroha kubera n'amazi yenda arimo ikaritsiye hari n'igihe naho ngaho muhasanga ntibatangaza nuko abana bagiye ku mashuri ugasanga nabo kwateye umurongo na ya saha babatangarije ikaba yanarenga kubera ko abana baba banarangaye ubwo rero mu by'ukuri byaba bibabaje kuba dutuye mu gace karimo ibigega bigemurira amazi hirya mu yandi mu yindi mu turere ka Nyarugenge hirya mu mujyi duturiye ibigega WASAC iri hano iwacu muri iyi minsi mwese wese washaka ikintu cyamubeshaho n'umuryango we ushobora kuza gushaka amazi ugasanga abandi bagutanzemo kugira ngo ujye gushaka bya bindi birengera umuryango wawe nta masi muhira biragoranye cyangwa se kuvugana uzabona amazi yo kumesa yo gukora amasuku mu buzima busanzwe ni ibibazo kuri umu mama mukaba umwana amabido abiri n'inshingano z'uko ntabwo ubasha kuzubahiriza ikibazo cyanjye rero ngewe by'umwihariko wenda ntahari navugiye n'abaturanyi bandi duturanye nakadukoreye ubuvugizi pe bakareka ngo baduhe amazi duturiye ikigega kitwegereye kigemura amazi muri kanya hejuru wenda mwadukorera ubuvugizi ku buryo bikunze wenda baducomekaho nk'itiyo rwose duhe amazi ahagije pe bishoboka kuko birababaje kuba nta mazi dufite ubuyobozi burabizi cyangwa cyacu burakizi tuba ko bakikiga ariko mudukore ubuvugizi wenda bacyumve vuba nibyo nababwiye gutuma umwana kuvoma amazi nabonye ko n'ubundi n'abayavomye n'aba ngaho uri kubona bakicariye gutya shobora kumara n'iya saa tatu cyangwa amasaha ane baraza bagakina bakajya bakina n'amazi bigatinda ye n'umuntu mukuru yagiye azana we nka gutyo yasanga n'abo bana barimo ari benshi ku murongo ntabwo ubyigana n'abana tugira ko banza bakavoma Claudine Uwamariya umunyamabanga nshingwabikorwa w'umusigire w'umurenge wa Kanyinya kuri iki kibazo yavuze ko umurenge wa Kanyinya ufite amazi ariko mu by'ukuri ntabwo dufite amazi ahagije ntabwo rero abaturage bo mu mudugudu wa Ruyenzi nabo bari mu baturage bafite amazi ariko adahagije kuko bafite amavomo rusange bavomeraho ariko hari umushinga wo gukora w'umujyi wa Kigali wo gukora amazi hari imiyoboro y'amazi iri kubakwa ku buryo twizera ko n'abo baturage bazagerwaho n'amazi Murakoze wenda kuba hari amavomo atari gukora ni amakuru meza muduhaye ngo turaza gukurikirana ku buryo amavomo yari asanzwe akora abaturage basanzwe bakoresha yasubizwamo amazi agakora turabikurikirana ku buryo nibaza kuko yari asanzwe akoresha hashobora kuba harabaye impamvu ariko mu by'ukuri zishobora zituma atari gukora tugiye kubikurikirana ku buryo amazi muri ayo mavomo yasubiramo icyo twabizeza ni uko hari umuyoboro uri kubakwa uyu muyoboro uzaduha amazi muri iriya midugudu ikindi ayo mazi yarasanzwe ayo mavomo yarasanzwe akora ushobora gusanga mu by'ukuri nituhagera nidukurikirana tuzasanga ibibazo byatumye adakora atari ibibazo bikomeye ari ibibazo bishobora gukemuka ku buryo byahita bikemurwa vuba amazi agasubizwa kwa ayo mavomo rusange abaturage bakabona amazi yo gukoresha nk'icyifuzo cy'abaturage mu busabe bwabo bumaze imyaka ngo irenga ibiri ngo nuko bakongera kubona amazi meza ngo mbere yuko akwirakwizwa mu bindi bice ngo nabo bakabanza bakihaza ku mazi meza umunyamabanga nshingwabikorwa w'umusigiri we yakomeje avuga ko ku munsi w'ejo hazaba inteko y'abaturage ikazabe na muri umudugudu wa Ruyenzi ndetse n'iki kibazo cy'amazi nacyo ngo kikazaba kizagarukaho ubwo aba baturage bazabona amazi meza kandi nabyo tukatuzanabigarukaho mu makuru yacu ataha Janvier Kamanzi, BTN TV, Mujyi wa Kigali.